ibihe tugezemo rero harimo amagare menshi abantu barimo gutaha ubutitsa ariko uburyo batamo ubanze usobanukirwa nibaze ngo mbese abantu bataha bose barimo kujya aho baruhukiye bategereje ubugingo cyangwa bamwe barimo kujya Gihonomo bamaso ibi bihe turimo hindukira icyerekezo cyawe ukiganishe ku Uwiteka kuko n'ahandi ubuhungiro buri kandi ubuhungiro buri isi igeze ku musozo isi igeze ku iherezo mbese ibintu birimo birarangira abantu bari kurebesha amaso y'umwuka ngira ngo namwe muri mukugendamo bibona ko intangiriro ry'ibihe tugezemo n'iherezo bigoranye ariko ku bantu bamenye Imana bakabahagaraze n'amaguru abiri kuri Yesu Kristo bayobowe n'umwuka wera bibitseho ijwi n'ijambo Murakoze cyane amazina nitwa Kanguneza Marie Consolé ntabwo ajya ahinduka uko nahamagawe uko narindi n'ubu niko ndi ntabwo nigeze mpindura amazina sinahinduye isura ntabwo nahinduye ibihe ahubwo Imana niri guhindura ibihe muri njyewe Yesu ashimwe cyane itorero na ADEPR muzizi paruwasi Rwinkuba ururembo ni Nyagatare murabizi nyababwira ko ku muzizi impari ku mpamvu z'akazi kavukire ni gasange itorero ni kigabiro paruwasi ni muhora ururembo nk'uko bisanzwe ni Nyagatare ndashima Imana rero kundi umubyeyi Imana agiriye ubuntu yamagakiza ntakaguze impagakiza bikomeye ariko Yesu angirira neza arankomeza Yesu ashimwe cyane uyu mwanya rero mboneye gusoza inshuti zanjye abavandimwe banjye abo tubana mu murimo w'Imana ari aho ku muzizi ndi umuririmbyi muri korali Serowamu ndabashoje abaririmbyi ba Serowamu bose ndi umumama rero hogiriwe neza mpagarariye minisiteri y'abana ku itorero rya muzizi nkaba ndi umuyobozi wa komisiyo y'ivugabutumwa ku itorero rya kigabiro ndetse nkaba nungirije komisiyo y'ivugabutumwa ku itorero rya muzizi ndi umunyamasengesho usengeye rero ndashima Imana ko angiriye neza impagakiza ku buntu mbona yo gusohoza inshuti zanjye abavandimwe banjye abashumba banjye abarimu banjye abo tubana mu kazi abari hanze abari mu Rwanda bavandimwe duhurira kuri uru rubuga Imana y'amahoro ibaho umugisha rero mbere yo kugana ijambo ry'Imana gatusenga n'Imana kugira ngo tubashe kugira ubuntu bwo guhabwa imbaraga z'umwuka wera data wa twese Imana ikomeye wera wa Isirayeli Imana mu gihugu cyo mu ijuru uri Imana yera inyembaraga uri Imana iriho yahozeho kandi ishobora byose tugushimira neza no kunda ubuntu bwawe datsa nyiri ngabe Imana aka kanya ni imbere y'ubwiza bwawe nyakubaha ngushimira neza no kundo ushimye ko nongera kugaruka imbere ya kamera TV ndetse na hava ubihererwe icyubahiro kuko uri wera mwami nta cyacyo gutunga umwana w'umuntu atunguwe ariko we mwami bibubizi data wa twese rinda gushimiye nyemera umwanya wose ndamarana n'ubwoko bwawe muri iki kiganiro cy'ijambo ry'Imana uwiteka nyiri ngabo ubwoko bwawe gufashwa kandi icyo wateguriye kubabwira mwami Imana ukibabwire ibyururutse imitima n'ibyo bibageraho inyuze muri njye uko ndi mikoro yawe nyiri ngabo Imana rero uvuga uko ushaka kuri wera kandi imbaraga n'ubushobozi bwawe nyakubahwa bikora umurimo n'ibitangaza izina ryawe rihabwa icyubahiro urakoze kuri Imana ibyumvishije turagushimiye mwami kubyakiriye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen, amen. Yesu nashimwe mwakoze kunyakira kandi ndabashimiye kwitanga munsanga aho ndi Imana ibaho umugisha mwakoze urugendo rurerure rurabavunurana n'abagora ariko nezerewe Imana ko njya kuvuga Imana muri aka kanya nyibwira ubwoko bwayo uko Imana yabimpaye birabyo sireka dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Abagalatiya ibice n'ibitanu turasoma umurongo wa karindwi hanyuma dusimbuke dusome umurongo wa cumi na gatandatu hanyuma dusangire ku byiza umwami yaduteguriye
Mbese ko mwagendaga neza ninde wababuje kumvira ukuri 16 hati ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira Yesu nashimwe ijambo rirambwira ngo mbese ko mwagendaga neza ninde wababuje kumvira ukuri hanyuma umurongo wa 16 tugasubiramo tubwira ngo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira Yesu nashimwe Bene data tuganira aya magambo y'Imana ndagira ngo wemerere Imana uyu umwanya mutima wawe ndagira ngo wemerere Yesu Kristo akubere inzira y'ukuri ndagira ngo wemerere umwuka wera akuyobore kuko ari we muyobozi uruta abandi bayobozi bose Yesu nashimwe jambo ry'Imana rimo riratubaza hano haleluya riri kutubaza ngo mbese bene data niba kwizera kwanyu kuhagaze kugabanyijwe mbega murumva bizagenda gute mwagarukira hehe ngo mbega ko mwagendaga neza ninde wababuje kumvira ukuri Yesu ashimwe Abantu benshi batakaje kuri mu mitima yabo abantu benshi batakaje kwizera abantu benshi babuza amahoro abantu benshi nibakigira umunezero mu mitima abantu benshi batakaje umwuka wera abantu benshi batakaje ibihe byabo bari bafite Yesu nashimwe nyamara hano ijambo riri kutubwira ngo mbese ko mwagendaga neza ninde wabuje kumvira ukuri haleluya ijambo ry'Imana rirabwirwa njyewe nawe Riri kubaza njyewe nawe mbese mu byukuri ko watakaje ukuri uhagararanye iki bantu muri iyi minsi dutakaje ukuri nta kwizera tugifite haleluya mutwe w'amagambo haruguru uravuga ngo abagalatiya bahugurirwa gukomeza umudendezo wa gikristo Yesu nashimwe Uyu mwanya na ukwiriye amahugurwa mwene data umwanya ukwiriye amahugurwa mugenzi wanje warabwirizaga wararirimbaga warahanuraga warerekwaga uzuraga umwuka wera ariko ibyo byose muri wowe byarangije gucika imbaraga muri wowe ukuri muri wowe kwarazimye ese habaye iki kugira ngo ugumane ukuri ko muri Kristo ese harabura iki Namahugurwa wabuze ni inyigisho wabuze ese wabuze abakuba hafi Yesu nashimwe wagombye guhamagara Imana kuko niba hafi y'umuntu wagombye guhamagara Yesu kuko ni ukwiye kukwiyegereza wagombye kwemera umwuka wera akaba muri wowe nibwo uzamenye neza ukuri ko Imana ishaka Yesu nashimwe haleluya Hanyuma umutwe ukurikiye tugeze kuri murongo wa 16 ravuga ngo imirimo ya kamere ni imbuto z'umwuka Yesu nashimwe bivuze ngo muri iyi minsi tugezemo abantu batakaje ukuri abantu nibacyumvira umwuka wera abantu nago bakigendana n'umwuka wera abantu nago bakemera kugenda mu nzira ya Kristo abantu bararambiwe barambirwa iby'uyu murimo abantu turarambiwe turasinziriye ariko nagira ngo ubwire bene data kinaga ari igihe cyo kurambirwa si igihe cyo kurambika ahubwo igihe ugezemo ni igihe cyo kuba maso ni igihe cyo kwirinda ni igihe cyo gukebuka ukamenya neza aho uri naho ugeze Ni igihe cyo kwibaza ukareba neza ukabaza Imana icyo gukora kugira ngo umwuka wera aze agwaye organization y'abantu bari mu nzira igana isiyoni Yesu nashimwe Imana data nago yakujya kure nuyemerera uzayemerera wamaze kureka kamere nkuko tubigwirwa hano uzayemerera wamaze kwemera ukuri kuvuye ku ijambo ry'Imana uzayemerera wamaze kwemera ko umwuka wera akuyobora kugira ngo nawe ubashe kugirirwa neza n'ubuntu n'Imana Yesu nashimwe Iki ni ikibazo kibazwa buri muntu wese mugabo uri kubazwa mugore uri kubazwa musore n'inkumi nawe uri kubazwa ngo mbese ko mwagendaga neza ninde wabuje kumvira ukuri Yesu ashimwe abantu benshi barayobye abantu benshi barasinziriye abandi bari mu karindagizo ntago bigeze bamenya ko bayobye reka nkubwire emerera Imana umwana n'umwuka wera uzamenya aho ukuri kuri emerera Imana uyigirire ukwizera hanyuma urebe ko umwuka wera atazaza kuyobora umwuka wera nakuyobora uzamenya ukuri ntabwo uzayoba umwuka wera nakuyobora uzabana neza n'abandi umwuka wera nakuyobora uzuzura umwuka wera ugira urukundo umwuka wera nakuyobora azaguha imbaraga gukora ibifite umumaro bibasha gufasha bene so Yesu nashimwe
Na muntu nigeze mbona wayoboye n'umwuka wera ngo narangiza twarwe n'isindwe. Na muntu yoborwa n'umwuka wera ngo narangiza twarwe n'ubusambanye. Na muntu yoborwa n'umwuka wera ngo narangiza yibe. Na muntu yoborwa n'umwuka wera ngo narangiza akora amakosa ibyangwa n'amaso y'Imana. Oya, ijambo ry'Imana ravuga ngo mube maso. Yesu nashimwe. Mube maso tuyoborwe n'umwuka wera. Haleluya. Ijambo ry'Imana nakwingingiye nkwinginga ngo ribashe kukuyobora bikubake kandi ukomere muri wowe. Yesu nashimwe cyane. Iri jambo ryanyuze mu kanwa k'umugabo Pawulo yandikira itorero ry'Abagalatiya. Ariko uyu munsi iri jambo rikubwirwa njyewe nawe, kuko uyu munsi ntabwo ndi umugalatiya nawe nturi umugalatiya, ahubwo uri umukristo uri mu nzira igana Imana. Nagira ngo nkubwire ngo rero banze umenye ngo igihe cy'Abagalatiya icyo cyaciyeho kirarangira, igihe gisigaye ni icyanjye nawe. Ni njyewe nawe mwene data turi muri iyi nzira, ni njyewe nawe muvandimwe turi muri uru rugendo, ni njyewe nawe turi gushaka Imana kugira ngo tuzaronke ubugingo. Yesu nashimwe. Pawulo yandikira Abagalatiya yagira ngo abahugure. Haleluya. Yandikira Abagalatiya yarabahuguriye kugira ngo bakomeze umudendezo wa Gikristo. Umuntu uri muri Yesu Kristo amahoro muri we aratembera. Nubwo ibyaguhiga biza ari byinshi, nubwo ibyifuza gucoshomera byaba byinshi, nubwo ibyifuza gukuriganya no kubuza amahoro byaba byinshi, nubwo bakohereza ibikwica ngo upfe, ariko hari ijambo wavuganye n'Imana biraza imitego kayibona. Ariko kubera kuba wasenze Uwiteka Imana akagukiza, kuko n'isezerano yaguhaye akubwira ko azakurinda muri byose bitewe n'uko amakuba yawe ari menshi. Ariko Uwiteka Imana agushyiraho uburinzi. Yesu nashimwe. Mbese ko mwagendaga neza, ninde wababujije kumvira? Ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Yesu nashimwe. Bene data, iyo umuntu agendera muri kamere akora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Iyo umuntu agendera muri kamere isindwe riramufata. Iyo umuntu agendera muri kamere ubujura buramufata. Iyo umuntu agendera muri kamere akora ibintu byinshi bitandukanye bikababaza Imana. Aho igera kwikubwira ngo ntushyushye ntukonje kandi ngiye kukuruka. Yesu nashimwe. Birakwiye rero ko udahagarara mu gico Imana ikuremo ikifuza kuba yakuruka, ahubwo waga agara mu nzira nziza ibasha kubaka bene so. Wagara mu nzira nziza yo kwera imbuto, ugafasha abavandimwe bawe, ukagira neza ubwoko bw'Imana. Yesu nashimwe. Mwanya wahamagariwe, umurimo wawe urimo, uwo nguwo birasaba kushikara no kuwukorana umwete kugira ngo uzabashe kuronka ubugingo. Yesu nashimwe cyane. Bene data, ndi kuguhumuriza nkubwira ngo garukira aho ngaho, hanyuma ureke gutakaza ukuri. Kuko iyo umuntu afite ukuri mu mutima ayobowe n'umwuka wera, ukuri kumuhagararamo. Yesu nashimwe. Intambara ni nyinshi, ibibazo biba byinshi, tujya duhura n'ihungabana, tugahura n'intambara, tugahura n'indi ruziko tuvugirwaho. Ariko kubera ko umuntu w'imbere ari umuntu Imana ihora yitaho, ni ukuri ntabwo yadutererana kandi ntabwo yatujya kure, ntabwo yakwirengagiza gutaka kwacu kubera ko ari kumwe natwe. Icyo dusabwa ni ukwizera. Haleluya. Turasabwa kwizera, turasabwa kuba maso, turasabwa kugira ubwenge kandi tukirinda. Iki kintu nkunda kukivuga bene data, mwe mu bavandimwe nugeze kuvuga ngo iyo umuntu yibagiwe amateka ngo yica amategeko. Amategeko y'Imana rero ni menshi. Ariko banza wumve, uyumvire, nurangiza uyubahe, nurangiza uyikorere, iyi Mana izakurinda kandi izakuba hafi, ntabwo izigera kujya kure. Yesu nashimwe. Buriya nuyoborwa n'umwuka wera, umwuka wera azakwibutsa icyo Yesu yasize avuze. Nuyoborwa n'umwuka wera uzagira umutima w'urukundo. Nuyoborwa n'umwuka wera uzagira umutima w'imbabazi. Nuyoborwa n'umwuka wera uzatemba amahoro mu mutima. Nuyoborwa n'umwuka wera uzagira umwanya wo gusengera abababaye, uhumurize indushyi ndetse n'abapfakazi. Bene data, nanjye nje kuguhumuriza ngo ukomere kandi uturize Imana, kuko Uwiteka Imana ari umukozi w'umuhanga. Yesu nashimwe cyane. Uyu mwanya dusangira ijambo ry'Imana riri kubera inkomezi, riri kubera imbaraga. Uri mu gahinda, urihebye, uri mu mababaro,
urimuntimba urwaje abantu bawe cyangwa se wagize ibyago kuko ubizi ubuzima bwa buri munsi butandukanye duhoramo duhura n'intambara zitandukanye byose birashoboka kandi ijambo ry'Imana rijya rimbwira ngo ijya yemera ko bitugeraho impamvu yemera ko bitugeraho nuko umurimo wayo ukomeje kuri twebwe impamvu yemera ko bitugeraho nuko igize ikigwatiriza uwiteka Imana rero nakugirire neza kandi abumurize umutima wawe nje kuguhumuriza nje gufasha nkwambara imbaraga hindura icyerekezo bamaso ku murimo kandi gira kwizera kugira ngo umwuka wera abane nawe ndetse akuyobore Yesu nashimwe cyane bene data ngira nkubwire ngo ijambo ry'Imana n'umutsima tera imbaraga kandi n'ubuzima igihe cyose hore wimva ijambo ry'Imana kuko ryoreza kubaka wubakike Imana yacu n'urukundo Imana yacu ni nyamahoro Imana yacu ifite ubwiza Imana yacu ihorana impuhwe Imana yacu yita kubayo ntabwo yagutererana rero humura kandi komera nje kukubwira ngo intambara nubwo zaba nyinshi Yesu ashimwe cyane ntabwo ziruti zabaye kubatubanjirije ahubwo uwiteka Imana azongera imbaraga n'ingabo nyinshi kugira ngo aze yigwatirize kandi akurengere Yesu nashimwe cyane Bene data bwoko bw'Imana nagira ngo nkubwire ngo nkuka Imana yo wemereye kuyobora kugira inama aragufasha arakwibutsa icyo Yesu Kristo ashaka kandi abasha kukwereka aho kuri kuri gutakaza ukuri ni ikibazo gikomeye cyane kubura umwuka wera ni ikibazo gikomeye cyane ukuri biragorana kugira ngo abantu bose bakoreshe ukuri ariko iyo wemereye umwuka wera akaba muri wowe ntabwo utakaza ukuri kwawe Yesu nashimwe urahagarara ugahamya ijambo rirambwira ngo duhore twiteguye gusobanura iby'ukwemera kwacu ndetse no kwizera kwacu bene data itemereye Imana ngo ibane nawe ibe muri wowe utemeye kugenda mu nzira ariyo Kristo utemeye kuyoborwa n'umwuka wera ukuri kuba kwatakaye Yesu nashimwe buri cyo uvuga buri cyo uhamya nta buhamya wagira ahubwo umutima wawe kiwuranga ko watakaje ukuruka buramaro no kwizera n'agahinda n'umubabaro n'ibyago n'amaganya ndetse utakira abahisi n'abagenzi batanakwitayeho Yesu nashimwe ariko utakiye Imana yawe ibasha kuguhuza n'abaza Yesu ashimwe bene data icyo nagira ngo nkubwire nuko ugomba guhindukiza amaso ukareba icyerekezo utekereza ureba aho wavuye ureba aho ugeze urebe naho urimo kujya ahariho ese aho uri kujya uri kwategura urumva se uzajya mu cyerekezo kizima ese ni heza cyangwa uri muri ijugunya muri gihonomo nagira ngo nkubwire ngo bera amaso ubugingo bwawe bera amaso ubuzima bwawe ndetse n'ubw'umuryango wawe n'igihugu cyawe bwite Yesu ashimwe cyane iyo ubereye amaso izo ngingo zombi amahoro araboneka naho utuye ubereye amaso ngingo zombi nabo muvukana nabo mubana bakuboneraho umugisha kuko nawe waje kubabera umugisha kuko umugisha uhabwa n'Imana ugomba kumenywa nabo muvukana nabo mubana bo muturanye ugomba kumenywa n'abagukomokaho ndetse ukandika izina ry'Imana turimo kwibuka Abisirayeli ni amateka y'ibyababayeho mbese we mu gihe cyawe urumva hari amateka uri kugenda wandika Yesu ashimwe cyane abantu rero bavaga i Yerusalemu ndetse barimo baganira abandi barimo kwibaza ku by'uyu mugabo witwa Yesu ariko Yesu ngo aza kubihishurira abagabo babiri ngo byari ku mugoroba baganira hanyuma mu kiganiro cyabo bari bafite agahinda n'umubabaro ariko Yesu arabiyereka nawe arabegera babaza amakuru y'ibyo bari kuvuga babimubwira bafite intimba n'agahinda mbese wowe ugira igihe cyo kwibuka ukicara ugatekereza iby'urugendo rw'abatubanjirije ugahita wimagina nawe urugendo rwawe urimo kugira ngo nibura Kristo abone ko wafashe umwanya igihe gito cyo gutekereza iby'uru rugendo kugira ngo uzabone kugera i Kanani Yesu ashimwe cyane uru rugendo ni urugendo rutoroshye rukomereye buri wese ni urugendo umuntu wese yakwibazaho ariko nagira ngo nkubwire ngo shishoza umenye ubwenge umenye n'ukuri kuko nta mumyi iranda atindi kindi kandi ntabwo wabasha kuba utaramenye ngo wizere ko hari abazajya icyo bakumenyeraho nawe ari ntacyo uzi menya Yesu abari nawe bazamenya kubera weho Yesu nashimwe kandi umara kumumenya umwuka yari akakuyobora nawe uzakurura abandi kugira ngo ubereke umwami wawe wamenye Yesu ashimwe cyane mwami wacu rero ni umwami ukomeye ni umwami ufite ubutwari n'ubushobozi ni umwami wuzuye imbaraga ni umwami ujya utabaraho rukomeye ni umwami ujya urengera yarandengeye ndabibona niyo mpamvu nanjye nje kukubwira ngo hitamo Yesu nawe akurengere kuko nasanze ariwe mugabo urengera abagowe amenya impfubyi amenya indushyi amenya imbabare aho zabarira atabara abagize ibyago kandi arahumuriza isaha n'isaha abana natwe
mwene data rero bamaso ibi bihe turimo hindukira icyerekezo cyawe ukiganishe ku Uwiteka kuko nahandi ubuhungiro buri kandi ubuhungiro buri isi igeze ku musozo isi igeze ku iherezo mbese ibintu birimo birarangira abantu bari kurebesha amaso y'umwuka ngira ngo namwe muri mukugendamo bibona ko intangiriro ry'ibihe tugezemo n'iherezo bigoranye ariko ku bantu bamenye Imana bakaba bahagaraze n'amaguru abiri kuri Yesu Kristo bayobowe n'umwuka wera bibitseho ijwi n'ijambo chatse nakubwira ngo umwuka ati kubera yuko ngo abantu bafite inzira z'igisiyoni mu mitima yabo haleluya ntabwo umwuka wera bajya kure ari kumwe nabo kubera yuko Mwuka ari ubyemeza ngo imirimo dukora izagenda iduhirikije. Nshuti yanjye rero nawe bera amaso ubugingo bwawe, bera amaso ubuzima bwawe, ndetse uramutse bibaye ngombwa kunataha uzatahe wejejwe kandi ukijijwe. Ntabwo ari cyo nkwifurije ariko binabaye ngombwa ko bibaho uza bukiranukira Imana. Ibi tugezemo rero harimo amagare menshi abantu barimo gutaha ubutitsa ariko uburyo batamo ubanze usobanukirwa nibaze ngo mbese abantu bataha bose barimo kujya aho baruhuke bategereje ubugingo cyangwa umwe barimo kujya gihonomo. Ni ikibazo gikomeye cyane utahita ubonera igisubizo ariko wabira amaso ubugingo bwawe kugira ngo Yesu nagaruka azagutwara n'abandi bose nk'uko itorero rizataha Yesu nashimwe hanga turi ni ku icumbi turacumbitse icumbi riraryana kandi rababaza icumbi riravuna mwene data iyi si dutuyemo iraturemerera n'ibiturimo bikaturemerera ariko Yesu naza nibikomeye azabyoroshya humura rero komera shikama mbari imbaraga murimo wawe no gusenga kandi kigukwiriye no gukizwa ukagira ukwizera muri wowe Yesu nashimwe mwene data birashoboka ko ari wowe ukijwe wenyine mu muryango birashoboka ko ari wowe ukijwe wenyine muri karitsiye birashoboka ko ari wowe wamenye Imana ahutuye aho ngaho utuye rero urasabwa kumenyekanisha Imana iri muri wowe urashaka kubwira abantu Imana iri muri wowe birasabwa kugira ngo abo muturanye abo mubana bamenye Imana wamenye iri muri wowe Yesu nashimwe nta kindi bazatumenyeraho n'imbuto bene data rero tube maso tubire maso ubugingo kandi tugire ubwenge ndetse no kwirinda barimo mugaragi y'abana komisiyo z'abana ubutumwa bwiza mbahaye nuko bumenye ko abana nabo bazakura bakaba bakuru bakazakorera igihugu kandi bagakorera Imana ndetse n'itorero bakazateza imbere imiryango yabo muzabaye uburere bubakwiriye kandi muzasenga Imana ibungura ubwenge namwe bavuga ubutumwa mubere maso umurimo bakoze b'Imana mugire ubwenge kandi mwirinde kuko ibihe tugezemo harimo ibirangaza byinshi harimo ibishuko byinshi harimo ibisitaza harimo impanuka harimo intambara harimo urugamba niyo mpamvu nabwira ngo nimuhumure mukomere abarimo kubura babo namwe nimuhumure Imana irabizi nizikorera imirimo yayo mitima yanyu muherekeze ku Uwiteka kugira ngo data twese abashe kubahumuriza bene data rero munyemerere muturize Imana dusenge duciye bugufi ese urashaka gukizwa ese urashaka kwakira umwami Yesu mbese urumva ushaka guhindukira mbese wari waraguye urumva ushaka kugira ngo nawe ugaruke kuri muri wowe mbese urumva ukeneye kugira ngo mwuka wera yongera agaruke muri wowe mbese urifuza kugira ngo wongera ugirane ibihe byiza n'Imana ca bugufi dusenge Imana kugira ngo data twese yongera kugarukire kubera ko nawe uraba wemeye kumugarukira mbese urifuza kugira ngo uhindure icyerekezo biremera kandi birashoboka wahindura icyerekezo kandi Uwiteka mukongera mukabana neza mugakorana neza nshuti yanjye rero ibi biberaho kugira ngo nyine nawe duhugurane kandi dufashanye muri uru rugendo tujye inama kugira ngo tuzabashe kugira ubuntu bwo kugera Isiyoni Yesu nashimwe cyane nta kindi bidusaba biradusaba kwizera dusaba kuba maso dusaba kugira ubwenge dusaba kwirinda dusaba gushishoza dusaba guca bugufi dusaba kwihangana ikindi kandi tukuzura urukundo nshuti yanjye renyemerera kadusengana Imana kandi Imana iguha umugisha ubashe gutega amatwi kwihangana no gukurikirana ukanategereza Tata wa twese Imana ikomeye wera wa Isirayeli Imana mu gihugu cyo mu ijuru shimwe imbazwa kuri Imana ikomeye nyemerera data ni ukuri n'imbere amaso nzamura amashimwe Uwiteka nyiringaye imitima yacu uyakire dore hari abarwaye hari abababaye hari abagize ibyago ariko mwami hari n'abifuza kubona agakiza kavuye kuri wowe Imana abo bose bagirire neza
wacirana ubuntu bwawe buri muntu wese umusubize mu ruhande rwe abo guhabwa agakiza ukabahe abarwayi bakize bageze ibyago bahumurize bafite ibibazo bere igisubizo abarira mwamubahe guseka kandi buri wese imva ukuboko kwawe izina ryawe rihabwe icyubahiro ishambo rya ritwubake twubakike kandi ishimwe imbazwa kubitwemereye tubwiye amagambo meza y'ibyurutse imitima nago bikwiye ko tukubaho nta mwuka bera dufite kandi gutakaza ukuri ni ikintu gikomeye ngaho baranatwe tugiriye neza rero ukuri kugaruke muri twebwe mwuka urangira twuzure izina ryawe rihabwe cyubahiro urakoze kubyumva no kubyakira tusabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.